Hashize iyo minota, mwamuvugishije mukumva nimba ibyo bintu koko biri bushoboke, cyangwa niba mukabaza uko biri bugende. Ahubwo njyewe amayinite yarangiye, mwebwe ndamuha nimero za muganga, yongera amuhamagara mubaze uko bimeze. Okay, ntabwo Na bya bindi Nabyo birahari. Ubu ngubu se urandemera iki jyewe? Ushaka iki? Ngende, ndashaka iki? Hehe, uretse zitangiye kunsiga kamera, mbwira abana. Hayi, karabaye none. Yes. Amafaranga yanjye nguhaye. Mva se. Genda. Nanga n'uyu nguyu se we bite? Kagasambo kari kantuburiye ubwo na Wirwane, wirwane, niba ubonye Bajya ibyawe. batwiba. Wirwane. Kandi ari agatubuzi kari kanyibiye amafaranga. Uretse n'uyu. Amafaranga yanjye ndayabonye, Imana ishimwe we. Ahwi. Muhamagare mushimire, mbabarira pe, muhamagare. Ndetse araguma hano. Ndamukuraho, ninjye urabikora, ninjye urabikora, ninjye utanga uburenganzira, uranyumva? Urakoze pe. Amafaranga yawe yose wayabonye uko ari 800,000? Ntabwo nitaye ku mubare wayo, ikizima ni uko nyabonye. Ubundi se sinari nanayabuze yose? Nta n'igice na kimwe yari yakozeho afite. Nyabuneka uzawukoreshe neza, uzagira ibanga, uzagendere kuri condition. Ibanga ni ukubibika. Meze neza, udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe nugushimira cyane. Aho utarikora, iyi ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye bucece mu gace. Umwami byayishuwe ntema nkokora, niyo gahunda yanjye mu bice biba bigiye bitandukanye, mu bari mu bice bitandukanye, mibigi mibigi, njabega njabega, niko mbasuhuza mu bari mu bihugu bigiye bitandukanye mutumva ururimi rw'Ikinyarwanda hirya no hino, inkuru ziba zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero nkaba nibereye za Musanze, ahantu mu misozi muri kureba ibirunga hariya hakurya, nuko imvura yaguye nyine bitari kugaragara fresh, ariko ni amakuru mba nyine nashaka cya za nkuru ziba zigiye zitandukanye rero. Kandi hirya no hino utameze neza wowe, nkubwira ngo wihangane, niba utameze neza ihangane uyu munsi, niba byanze ejo bizakunda, ibintu bizagenda neza cyane. Ikimpagaritse hano rero, dore ukuntu gihagaze. Inkuru ijya kubasangiza imeze gutya: nayo ndi ahangaha, ndi kwitembera muri iri soko, yaje kwigurira akenda ko kwifubika. Ngiye kumva numva umukobwa ari gusakuza ngo bamwibye, ngo bamwibiye amafaranga. Rero ndavuga nti rero nanjye ikintu cyanjye ni umunwa, kandi ni amakuru ngomba kugenda mbashakira agiye atandukanye. Cameraman, mfasha gutya, cameraman, mfasha twereke abantu uwo muntu bahagaze hariya. Nari muvugishije kuri inyuma ya kamera, anyemera ko tugiye kuganira, akambwira ukuntu bahagaze. Ngwino twagiye, kambasange hano tuganirire ari byo. Umeze neza? Ntabwo ari neza pe, ntabwo ari neza. Kubera iki se? Abakiriya ntabwo bari kuboneka se kubikuza no kubitsa? Kumbaza se ahubwo urinde kuri kumbaza urinde? Aha turi kwiganira ngiye gutya bira. Ntabwo ari neza sha, ntabwo ari neza. Byagenze bite? Umuntu aranyibye, aranyibye. Ese kuri kujya hirya nawe tuganirize, bimeze bite? Baramwibye, bamwibye amafaranga kuri telefone, ariko Icyo nkora muzi. Ariko urebye nubwo bamwibye amafaranga kuri telefone, arayabona da, arayabona. Arayabona se? Umujura bwacyari aho ngaho ntiyigendeye? Yagiye, ariko natwe ubwashize batwibye inka, ariko iyo nka Batwibye inka? Twarayibonye mu rugo iwacu, batwibye inka. Ninde wayibazaniye watumye? Njyewe. Hagarara gutya kugira ngo tuganire abantu babone umuntu tuganire. Njyewe icyo ndi bukore, ndaguha nimero ya muganga. Igire nese igihe urayimenya, igire ngo byagenze bite? Inka yo mu rugo barayibye, duhamagara muganga, muganga yarayitugarurije. Ariko ikintu nakoze, uyu nawe nkimara kubona ibimubayeho, namuhamagariye muganga, muganga. Wamufashe iki se? Muganga nawe amufashe kubona amafaranga ye. Uzi ko abaganga bavura abantu indwara, ndetse ubwo ni uburwayi? Oya, ashobora kuba atari uburwayi. Muganga umeze ute se? Ni umupfumu se? Ni umuganga umeze ute? Ni umuganga w'umupfumu ugaruza ibyo batwaye. Okay. Birasobanutse. Wamuhamagaye? Namuhamagaye, arambwiye nyuma y'iminota 30. 25, 25, 30. Yeah. Niyo yatubwiye ko simwizeye neza kubera ko ni ibintu ntazi, ntamenyereye. Hashize iminota 27. 27. Ubwo ngubwo. None se, okay. Turi aho ngaho. Shana umuntu aranyebye pe, arantuburiye ntaganyebye. Arantuburiye ntaganyebye kuko yari asanzwe ari umukiriya wanjye, mbere ngiye kumuhereza amayinite. Ngiye kureba kuko mbyitayeho nyuma ngiye n'amayinite nanayamuhaye byose nabimuhaye. Nsanze anyibye 800,000. Yesu we, 800 arayatwaye. Arayatwaye. Ubu byandenze nabuze icyo mvuga, nabaye nk'ikibara. We asanze ndimeze gutya, we ahita ambwira ngo hari umuntu wamfasha. Ubwo nyine nibyo ntegereje iminota yabaye. Wagufasha. Meze bite? Fresh. Ari. Nonde kumva ibibazo byawe. None nyine gira hino. Tinya mikoro. Atinya mikoro. Umva se ihangane nyine njyewe ikibazo mfite ni iki kimeze gutya. Uwo muntu wadufashije ugakora ukazinga umutaka kugira ngo tuganire n'abantu bagire nifatira amashusho neza, cameraman dufatire amashusho neza. Uwo muntu mwahamagaye wenda mugihe ngeze aha ngaha hashize iyo minota mwamuvugishije mukumva nimba ibyo bintu koko biri bushoboke cyangwa niba abatubuzi babeye. Umva ntabwo nzi ko ari umutubuzi, ariko umuntu wabimbwiye ndamwizeye. Kandi uwo muntu numvise muziho ukuntu. None wahamagaye umugabo ukamubaza iyo minota yaguhaye, ubu ntashira 30 wamuhamagaye ukamubaza uko biri bugende. Ahubwo njyewe amayinite yarangiye, mwebwe ndamuha nimero za muganga yongera amuhamagara mubaze uko bimeze. Okay, ntabwo muhamagare twumva tumenye ibyo ari byo natwe. Shambabarira we nawe. Abantu bose babonye ko batari umutwe ndi bahuriye. Kaye byandenze. Amayinite mfite reka cyetse manje kuya amafaranga yose yajyanye nayo mfite. Yose. Amayinite ufiteho? Zimbafitiza amayinite mbaremere ni ahari rero nabigenzane. Abigenzane kanze mbaremere. So muganga se ubwo amafaranga yagaruza amana. Ariko muganga abantu baba babeshye. Mbyumva. Njya numva izina rye cyane. None ufite icyizere. Icyizere ndagifite. Wasigo. Umuntu umutesi w'ingore. Ngo muganga. Ni wowe uyu nguyu. Allo. Oui, mwiriwe neza. Mwiriwe. Amakuru. Amahoro. Ni bande tuvugana? Asoni nyiri kuvugana na Kiroso kuri Sawa Sawa Show, umunyamakuru. Yego, ni ibiki mwifuza? Reka ngura amayinite ndumva telefone yanjye isonye mbabaza icyo nashaka kubabaza. Mwakoze. Amayinite yanjye ashizeho nayo. Ese ubu turakora iki? Ariko ntabwo uzanatuye. Atuye mu rugo iwabo ntabwo nahamenya kuko natwe twamuhamagaye agiye kuduha ubufasha nk'uko kose. Nenda kufakushamo ko bataranjana mu rugo. Kanze ngora amayinite. Oya bubwira abantu ukuntu ubundi byagenze. Bubwira abantu ukuntu byagenze. Fasha mikoro byagenze ngora amayinite. Shayagure pe. Ni umuntu nyine wanyibye. Yantuburiye kuri telefone. Yaraje kugura amayinite, ni umuntu nsanzwe dukorana. Mwamubanye gute? Ni umuntu nyine biraho nko muri quartier umuntu aza akagura amayinite. None harangije aranyeba. Mbaza ukuntu abigenze agiye sinita. Ubibonye hashize nk'iminota 5 agiye. Ese kubitahamagaye ko yamwe bambwiye ngo yabikuje yahise yakuraho. Ibaze. Shamu. Ngana nyine izi mikoro kanzi kanzi nkwereke nageze. Okay. Ongera za nimero, ongera zanyandikiremo, wongera zandikemo, zandikemo. Reka nze. Twagiye, reka nze muhamagare mubaze nanjye ibyo ari byo, ndetse n'ibitagaruka urumva biri bigende bitewe. Oya, kugaruka kandi mbyizeye ko birakunda. Yego, amayinite nayaguze yandi kukubwira ko ari Yego. Kiroso. Izi nimero zawe zihawe n'abantu nsanze ahantu ku gasoko mu ikaritsiye nari nciye. Bavuga ko ngo hari umukobwa wibye amafaranga, none ngo mwabwiye ko ari bugaruke. Namufasha akabasha kuyabona. Ngo wabimubwiye, wari wamuhaye iminota 30 kandi ngo irashize, uramubwira ngo iminota 30 ngo urabikunze. Namubwiye nti nibagende, uranyumva neza? Bagende bagera ahantu ku muhanda niho baramusanga ahagaze, kuko namuzirikiye aho yari ageze, nta n'igice na kimwe yari yakuraho. Turamenya ari ahagana hehe si ubwo ngubwo ko Mugende ni ku muhanda wa kaburimbo, uri kunyumva neza? Kuko uwo mukobwa yari amuzi neza. Ya, arahazi. Mwagenda musanga ahahagaze. Arahazi. Mubaze ibyo ushaka kuvuga. Muga. Ndakumva. Muraho. Muraho neza. Meze ute? Ndaho, ndakomeye. Nshaka amafaranga yanjye banyibye pe, barantuburiye. Nakubwiye nigenda ku muhanda, uranyumva neza? Uramusanga ahahagaze. Hagana he? Kuri kumukubita mu mwihorere ku muhanda wa kaburimbo. Sawa, murakoze, reka turebe, reka tugerageze. Genda arayafite, murasanga ayafite. Mbyizere se muga, mbyizere? Genda urasanga amafaranga arakwiye kugira umukuraho, urukumva ufate ibyawe mu mwihorere kugira undi muntu umukozaho n'imitwe y'intoki. Nta kibazo, kadebe ndahita nguhamagara n'ibikunze. Genda witonze. Nta kibazo, kambyizere kabisa. Urakoze. Reka ubwo tujye, niba muhazi nyine turajyayo, nanjye ntabwo ndi bukureho kamera, ngo nanjye turajya, ntabwo nkureho kamera. Sawa, mujye muramusanga. Umusore, bimeze bite? Narebe. Fresh. Cyane. Nitwa niyo mugabo Innocent. Iyo ubonye nk'umuntu bamuturiye gutya bakamutwara amafaranga, bivuga gute? Ubibona gute wowe? Ese wabifata gute? Ntako ni nyine ni ukwihangana. Abantu b'abatubuzi se bisanzwe bibaho byo kwiba, mwaje tugasaba baramwiba cyangwa n'abandi batubura amafaranga? Cyane. Wari ubizi? Ntabwo nari mbizi, gusa nyine akenshi na kenshi bikunze kubaho to. Bibaho kenshi na kenshi. Hano bahita mu ki? Kagwasa. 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 Ni kagwasa cyangwa ni karwasa? Kagwasa. Ese bimeze bitari hari ibintu mucuruza gutya biheze n'ibiki? Bijyanye n'iki? Ibijyanye n'ibiryo n'ibyo kurya bimeze. Bimeze neza nta kibazo. Bimeze neza nta kibazo, ibiryo. Ibiryo. Byose bimeze neza. Mumuhe akayira. Dore ni King, umwami wa Karwasa. Yego. Bimeze bite? Ni sawa. Wane? Ni wane. Nakubona kabisa ubuyoboye hano. Karwasa ni nge King. Ni nge mwami. Kira sa. Mwami wawe. Biragenda se? Nta mutima mubi. Ndetse nk'umwami w'aha ngaha hano hari iki gishya cyakizima, ibintu bihari biheze ni byiza byose birahari kuko ni mu bwami bwanjye. Mu bwami bwawe ibintu birahari. Ibintu byose. Bimeze neza. Icyo ushaka cyose na bya bindi. Nabyo birahari. Ubu ngubu urandemera iki yewe? Ushaka iki? Genda, ndashaka ikintu uri bundemere kubyo n'igihe Kigali nzaba. Kamusteri. Kamusteri. Akirasha. Urakanca. Ndakagutamo. Ariko nawe ntugire ngo ndikwibaraguza. Nyuma y'inkuru turicara ahantu. Nimba ngutayemo kamwe urabonamo tubiri. Bitwaye ikisakira. Nta mutima mu. Reka nkomeze nkurikirane ukuntu bimeze. Bari genda rungana gutya mwaka bya tutaranamubona ndakanagira muri ayo mazi. Nshake pe. Nihebye none sensekesha nawe niko gisetsa. Ese n'ubwa mbere byabikubaye ibyo bintu? N'ubwa mbere byambaho, ubu ndi kumva ntanabizi ko byabaye. Nyine ntago ndabyakira. Wari umaze igihe kingana iki mu bwagenti? Umwaka wari ugiye kuzura. Umwaka wari ugiye kuzura. Rwavuye kuri kaburimbo kandi nkangira kaburimbo turi kwisatira. Tera gatambwe nyine twihute tugire. Ariko ndamuzi, uwo muntu ndamuzi. Nimubona ndahita mbimenya. None se muri bagenzi bawe mwamusanzwe mukorana? Oya, ntabwo dusa. Nta wundi byari byabaho ibyo bintu. Kandi ibyo bintu bibaho cyane, turabyumva ku maradiyo, ku mateleviziyo. Ku maradiyo ariko nta muntu. Inshuti, oya bibaho. Oya bibaho, ndabizi ko bibaho. Abatubuzi barahari pe. Ubu se ku bantu badukurikiye mu bice bigiye bitandukanye n'iki wababwira nubwo utarabona amafaranga yawe na kugira ibyo uvuga bindi? Babwira iki se? Babwira iki? Nta kintu wavuga. Ndakivuga mbonye amafaranga yanjye. Yanjye noneho. Yakubwiye ngo bamvugishije yambwiye ko ikaburimbo, ariko ndamuzi umukobwa, ndamuzi, nimubona ndahita mumenya, ariko ikibazo kaburimbo yatubwiye ni iyi cyane, uriya muntu aratubura. Simbizi kabisa. Nese asanga atubura hasi igihe twagendeye uzi. Twongere tumuvugishe se? Ongera umuvugishe twumve. Ese reka nkubaze. Kuko ndamenya kuri kaburimbo yambwiye. Kaburimbo twagezeho. Sende ndagenda mara ntasoje ikiganiro rwose ntamenye ibyo ari byo. Ndamubonye aho. Hehe. Uretse sitagiye kunsiga. Kamera mbwira abana. Hayi. Karabaye none. Turashize. Kati. Yes. Amafaranga yanjye ngayo. Mvase. Nahanga n'uyu nguyu se. We bite? Kagasambo kari kantuburiye ubwo na Rwana wirwana ni kubonye ibyawe. Bajye bareka kwiba, bajye bareka kwiba. Wirwana. Kandi ari agatubuzi kari kanyibiye amafaranga. N'uyu. N'uyu. Nta soni ufite kutavuga se. Bite? Ndibareba sinavuge. Kumva nana. Ariko wirwana ntabwo ari se. Amafaranga yanjye ndayabonye, Imana ishimwe we. Hore. None se?